murakoze nitwa Theophile kandi agronome w'uyu mushinga ushinzwe guhangana n'imihindagurikire y'ikirere uterwa inkunga na adaptation fund witwa RV3CBA. Nkuko mubibona hanga duhagaze ni mu murenge wa Rurembo aho umushinga ugiye gukomereza ibikorwa byo kubungabunga ubutaka n'amazi harwanywa isuri. Ahangaha hakaba hateganywa kuzakorwa igikorwa cy'amaterasi yikora. Hakaba harimo ibikorwa byo gutera ibiti bivangwa n'imyaka mu bwoko bwa arinusi, hagacukurwa imiringoti yo kuzagenda ifata amazi kuri iyo miringoti, kandi naho tugateraho ibyatsi by'amatungo kugira ngo amatungo y'abaturage nayo abashe kubona ibiyatunga. Muri urwo rwego rero tumaze kubona ko hano hantu uko mubibona ubutaka bwacu bugenda bushyira bugana muri ya mugezi wa Bisusa, uriya mugezi uramanuka ugakomeza ukazagera muri Mukungwa. Ubwo rero aba ari ubutaka bwacu bugenda, ariko ino turwanya isuri kuri iyi misozi icungamiye ubutaka ntibwongere kumanuka bujyanwa n'amazi. Tuzaba dufashe ifumbire ubutaka kandi tunabungabunga na ya mazi yacu. Kuri iyi site rero hakaba hateganywa kuzakorwa hegitari zigera mu 170, ariko tukazakomeza n'inyuma aho tuzagenda inyuma y'iriya misozi ni mu murenge wa Kintobo, naho hari izindi hegitari tuzakomeza dukomeza dukorerayo ku buryo duteganya ko muri uyu mwaka byibura tuzaba turangije hegitari zigera muri 850 tuteranyije n'izo tuzatwararangije.